Kubibasha tutayobowe na Roho Mutagatifu. Gusaba imbabazi ntabwo ari ibintu byoroshye. Hari filime ahagana muri 700, umugabo yavuye iwe ajya gupagasa. Ngeze ku bashakanye, ku babana. Ajya gupagasa, umugore amusiga mu rugo, amara y'imyaka igera nko muri 30 yagiye gupagasa. Noneho bigeze igihe ntabwo bamuhembaga, abwira umwami ati: "Mpemba ntahe." Umwana avuga ati: "Kuguhemba rwose ibyo ndabyiteguye." Umwami ariko aramubaza ati: "Ngiye kuguhitisha mu bintu bibiri, hitamo nguhembe amafaranga cyangwa nkugire inama." Waramaze imyaka 30 ko kuri gukora, izo nama wazazihindutsa mu rugo umugore agutegereje, wahitamo iki? Mumbwize ukuri, wahitamo ngo uhembe amafaranga menshi cyangwa uhembe mwahitamo iki? Simbizi, ntabwo mbahitishijemo. Ariko wa mugabo yabaye inyaryenge, aravuga ati: "Jyewe mpa inama." Yamuhaye inama enye. Yaramubwiye ati: "Wa mugabo we." Yabanje kumuha umugati: "Uyu mugati uzawusangira n'umugore wawe, umugati munini uzawurya ugeze mu rugo, uwusangire n'umugore wawe. Inama nguhaye ni iyi ngiyi: wa mugabo we, ntuzanyure mu nzira y'ubusamo." Mukurikire neza: ntuzanyure mu nzira y'ubusamo. Iyo niyo nama ya mbere. Inama ya kabiri: ntuzajye mu ihururu. Inama ya gatatu: uzihangane. Inama ya kane: ntugafate icyemezo uhubutse. Mwazumvishe? Ntuzanyure ibusamo, ntuzajye mu ihururu, ntuzihangane, ntuzafate icyemezo ugize gute? Uhubutse. Ti ngaho genda n'uyu mugati wawe, uzagire ibihe byiza, kandi umugati uzawusangire umugore wawe. Umugabo aragiye, aragiye, hari ahantu harehare bagenda n'amaguru. Aragenda, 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 bageze ahantu bananiwe, babona akayira k'ubusamu, nk'uko wava hano ukahita ugera kwa Shuni, mu gihe abandi bari kujya kuzenguruka iriya Nyabirasi. Ba bantu bahita biciriye iki? Ya yindi busamu. We yibuka ko yamubwiye ngo ntuzace iyi busamu, aremera arazenguruka i Nyabirasi. Ageze kwa Shuni ategereje abo babandi, arababona basize ko bari bamwe ngo barandirwe. Umuntu uvuye muri ya nzira umwe urokotse aravuga ati: "Iyi nzira harimo abagira nabi, ba bantu bose mwari muri kumwe babishe." Ahita yumva akamaro kaya ya nama. Iyo aza kuba afite ya mafaranga menshi cyane akinyura iy'ubusamu, ntabwo ari kuyaharenza. Twakomeje. Yabonye abandi basangira rugendo, barakomeza, barakomeza, baragenda, bageze ahantu bananiwe, baracumbika. Bamaze gucumbika nijoro, bumva abantu bararwanya. Noneho abandi basohoka bagiye gukiza ba bantu, ariko undi yibuka ko wa muntu amubwiye ngo ntuzajye hehe? Wihuru. Aragumiza ariryamye. Ba bantu kumbi bari bari kwirwanisha kugira ngo baza kubakiza bagere gute? Babice. Nabo baba barabishe. Ubwo barabyuka mu gitondo, abarakomeza. Ageze imbere ahura n'abandi basangira urugendo, arananirwa, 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 nta n'amafaranga yari afite yo gutega. Noneho tagisi yari imunyuzeho aravuga ati: "Wambara ukanwa." Ati: "Reka da, nta mafaranga mfite, mumbare mu mani." Tagisi iramuhakanira. Nuko asigaye babonaga afite umugati munini. Nuko asigaye baravuga ati: "None se duhe umugati tugutware." Agiye kubaha, yibuka ko wa wundi yamubwiye ngo uzajya umenya kugira gute? Kwiha, uzajya umenya kwihangana. Aragumana, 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 kuko yari yabwiye tuzasangira n'umugore wawe. Nuko asigaye barakomeza, arakomeza, ariko ageze mu rugo ari kubona inzu ye, ageze hafi yayo, agiye kubona abona umuntu w'umusore uvuye mu rugo. Mwibuka ko yari agiye hashize nk'imyaka 30. Aravuga ati: "Byaje." Ati: "Buriya ni umugabo, umugore, ni umugabo uca inyuma." Arirukanka n'icyuma ngo amwice. Noneho ahita yibuka ko wa mugabo yamubwiye ngo ntuzafate icyemezo ugeze gute? Uhubutse. Kandi koko umugore we aje aramubwira: "Tubu ni wa mwana wansigaye w'amezi 6, none yabaye umusore." Kuko yari hashize imyaka mirongo ingahe? 30. Bageze mu rugo baricaye. Bamaze kwicara, umugore ati: "Amakuru ki? Ni meza n'iki?" Yiteguye za miliyoni n'iki byose. Tigahorozana, dore inzira yera twese tujye no guhaha utwo turature. Reka da. Umugabo igihembo yampaye mu myaka 30 maze ni uyu mugati yambwiye ngo tuzasangire. Ati: "Yete, mbega ishyano ry'umugabo we! Imyaka 30 uzanye umugati koko?" Ati: "Pu." Abagabo mbwa baragwira, aramutuka, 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 ariko bigeze aracururuka, yemera ko basangira wa mugati. Babazanye icyuma, bagikata gutya, basanga uko wa mugati ungana ni zahabu yibereyemo imbere. Noneho ya zahabu bahita ya umugore, noneho arishima, araseka, aramwenyura. Ya zahabu barayigurisha, babonamo amafaranga bujuje etaje 10 hano muri Nyamwenda City Hall. Etaje 10 muri Nyamwenda. Nabwiraga abashakanye, uru rugendo rw'uyu mugabo ni rurerure, namwe urugendo rwanyu ni rurerure. Inama uriya muntu yahawe yarazikurikije, namwe izi nama nimuzikurikiza mwazumvishe: kutanyura iy'ubusamu, kutajya mu ihururu, kwihangana no kudafata icyemezo muhubutse, muzarambana imitaga imitaga.